I Dubai, iyi niyo shusho y'umujyi wa Dubai. Intego yanjye ni ukwinjiza muri buri nzu yose uri kureba imbere yawe. Narabasezeranyije ko ngiye kubereka imbere mu nyubako Dubai Mall. Ngaho ndebera nawe, ndebera ya nyubako, ndebera ya nyubako. Abantu benshi rero baza bakabereka inyuma, ariko nta muntu uraza ngo abereke imbere, ngo abereke ubwiza bw'inyubako yose uko bungana. Nta muntu uraza ngo abereke ubwiza bw'inyubako uko bungana. Uyu munsi rero nafashe umwanya kugira ngo nze mbereke ubwiza bw'inyubako, mbereke ubwiza bw'inyubako. Imbere mu nyubako Dubai Mall. Ngaho ndebera nawe, ndebera ya nyubako, ndebera ya nyubako. Abantu benshi rero baza bakabereka inyuma, ariko nta muntu uraza ngo abereke imbere, ngo abereke ubwiza bw'inyubako yose uko bungana. Nta muntu uraza ngo abereke ubwiza bw'inyubako uko bungana. Uyu munsi rero nafashe umwanya kugira ngo nze mbereke ubwiza bw'inyubako, mbereke ubwiza bw'inyubako. Aha ngaha ni avenue y'amafashion, aho uza gusanga inganda zose zikora ibintu by'imyambaro, byo kwambara amasaha. Urabona nk'iyi nicuza amajawelis, ni kwibona. Ariko mubwire ko iyi nyubako ni inyubako ya mbere nini kandi ihenze ku isi. Byonyine urabona n'ukuntu irimbishije, urabona ko atari inyubako, urabona ko atari inyubako wapfa gusanga aho ariho hose, ukuntu irimbishije byonyine. Mureba ubu ngiye hano, ubu tuvugana ndi muri floor ya gatatu, ndi muri floor ya gatatu. Uri kubona uko iyi nzu imeze. Ni inzu mbese ziba zaratwaye amafaranga menshi. Urabona ko amahanga yose, abantu bose baturutse imihanda yose baba bafashe umunsi wabo bakaza gutemberera muri ino nyubako, uri kuyibona. Aha rero ubu nakwerekaga ni ahajyanye naho bacuruza ibintu by'imyambaro, amabrand y'imyambaro byose. Urabona ko abantu bose baba baturutse imihanda yose bafata umwanya wabo bakaza gutemberera hano. Nanjye navuze nti rero reka abantu banje batembereze n'imbere muri iriya nzu, kamatembereze muri iyi nzu, bajya bumva amateka yabo n'ibyegeranyo byabo. Mbese urabona ko resitora zaho ziba ari resitora zihenze kandi ziyubashye. Urabona ko ahangaha abantu bose baje gutembera, mbese abazanywe no kuruhuka. Urabona amashopu yaho ko hari amashopu rwose. Ahangaha kugira ngo wigondere ikintu cyaho nyine abantu bake nkaho abantu bakeya kabisa bakigondera. Ariko hari abantu bafite amafaranga, iyi niyo rero ya fashion. Urabona hano ko baba bafite amabrand menshi atandukanye. Urabona hariya nka bari amabrand akomeye, abana yose, ziriya za Monaco, ziriya za Label. Sinzi niba muri kubasha kuzibona neza, reka nse kugaragaraho gatoya. Urabona hariya ni amabrand yose bakomeye, amabrand yose bakomeye y'i Burayi, amabrand ya hehe yose. Bose baba baje rwose, bose baba baragiye bafunguramo amashopu inaha. Rero ni ukuvuga ngo navuze nti mbereke muri ino nyubako. Urabona ko resitora zaho ni ahantu ushobora kurira ikintu ukavuga kabisa ni ahantu haryoshye, ni ahantu haryoshye kabisa. Uri kubona abantu bari kugenda, akubona nk'uriya muntu bari kugenda birira amafoto kabisa, enjoying life. Nibwo ubasha kureba za Dior, ubasha kureba amabrand yose akomeye yose aba ari hano. Nuko inzu ari nini, ahari sinashobora kugenda kabisa, kuri sinagenda umunsi mu masaha 3 ngo nirangize, kubera ko hano niba nashaka kwirangiza bategana metro. Harimo za metro no hano muri no mall, ufata metro kugira ngo uzenguruke inyubako. harimo n'utumodoka wenda ninza guhura nako ndakabereka
harimo akamodoka gatwara abantu nyine badashaka, bananiwe se, badashaka kugenda n'amaguru, bashaka kwirangiza. Urabona ko urubyiruko rwaho rusobanutse rasobanutse nk'urw'iwacu, karagaciyeho. Ariko icyo nagira ngo mbereke ni uko iyi nzu ni nini kandi yakira abantu benshi. Umve, ababwiye miliyoni zigera ku ijana buri mwaka. Urabona nk'abaga baje rwose kwicara hano bakigira kuri interineti, wasanga nawe ari umu content creator ariko editinga cyangwa se ari umutreda hasi ari kuganiriza n'inshuti ze, azibwira ati nageze Dubai. Urabona aha ni amafaranga y'aba makeup ku bakobwa, haba ari makeup ziba zihenze kabisa, atari nka za zindi z'abiwacu bagenda bakubwira wenda 20. Mbese urabona nk'imyambaro birimo hano ko aba ari imyambaro ibirenze. Ni ahantu mbese imyambaro ibihenze bya hatari. Urabona ko abantu bakora ibintu bya fashion baba babyitondeye cyane mu buryo bwihariye. Iyi from mbese iyi from ndiho ni ifu ijyanye n'ibintu by'amafashion design, berekanira babandi berekana imideri, kuko ndeba aya masaha benshi bafunze rero. Ariko urabona ko byanga bikunda, bashe kukwerekamo hano imbere. Reka nze ndakujyana n'ahandi nkwereke hose. Hano baba bacuruza amaperfume, za perfume. Naha rero bakunda ikintu cyitwa perfume. Mva kubwira ko umuntu hano wese abashaka guhumura, abantu ba hano bose baba bahumura kubera ko abantu ba hano bakunda perfume mu muco wabo. Urabona uwo muteguro, urabona uwo mutako, urabona icyo gisenge uburyo baba bagitatse. Bashikire uburyo iki gisenge baba bagipanze kwera. Reba aho, ndebere umbwira agafaranga karimo. Noneho ndebere iyo resitora iri hasi, umbwira ngo umuntu uri kuharira azishyura ngahe. Uretse ko ntibiba bihenze cyane ugereranyije. Aha rero nk'uko nyine urabona aho hahirwa imyambaro, ariko nyine hano ni mo imbere muri mall. Urabona igisenge cyaho, urabona mo imbere ukuntu hameze. Nimba hari mall uzi aha iwacu imeze gutyo, umbwire nta kibazo, umbwire, ntabwo mpakana njyewe ndemera. Umbwire kabisa naho twereke. Hano hasi uri ureba, hariya buriya ni akaresito. Kuvuga ngo rero uko nayamye mbabwira, ndavuga nti mbazanemo hano mo imbere mwirebere uko hameze, kuko nkunda kubona abantu benshi, hari abantu benshi bazi Dubai bakagenda hari ahantu henshi batageze muri ino nzu, kubera ko ino nzu ni nini. Ariko ahantu h'ingenzi ukwiye kugera ahambere maze kubereka muri fashion, cuzi ibintu by'amafashion. Ni ahantu heza hatuje ho urebye ugereranyije n'ahandi, ugera ukumva uraruhutse. Ni ahantu ugera ukumva uhumetse neza. Nyinshi cyane kabisa. Aho abana nk'ibyo nakwerekaga, urabona ko igisenge cyaho rwose kabisa, urabona ko ari ahantu haba hateguye, urabona ko ari inzu ihenze, ntabwo ari inzu iciriritse mu by'ukuri, kandi ni inzu nini utarebesha amaso ngo uheze. Ni inzu nini cyane ku rwego ko nk'ibibuga by'umupira bigera mu ijana rwose.
ubuso iriho sipasi iriho none ngo nakubwira abantu benshi baturutse amahanga yose baba baje muri ino nzu bose baje kwishimisha kwitembereramo kwirebera iyo nzu y'abantu yahuruje amahanga nanjye rero uyu munsi nayikuzanyemo Dubai Mall nayikuzanyemo kugira ngo wirebere wigereremo ahari se wenda uri guteganya kuzaza Dubai uzaze byibuze hari nonsi ufiteho kuri ino nzu nawe uzayisure hari akanosi ufiteho abana wari amaduka y'inkweto n'imyenda hari mushiki wacu ucuruzamo hariya rwose urabona ko abishakira kugura ama smart watch amasaha inzu ihuza amahanga yose ko hano nakubwira yuko buri gihugu cyose hano kiba gihagarariwe aya ngaya nk'uko ubibona bari amazu y'imyenda amazu y'inkweto muri za Nike Adidas urabona ko ni ahantu udashobora kugera umugire irungu bitewe n'iki bitewe n'amaduka arimo bitewe n'abantu barimo bitewe n'uburyo inyubako yubatse bitewe n'uburyo inyubako irimbishijwe buri muntu wese arahagera akumva yishimye anejejwe no kureba ibintu byonyine birimo ntabwo wahagera ngo irungu rikwica haba harimo ibintu byinshi bitandukanye byo kugenda ureba haba harimo ibintu byinshi bitandukanye haba hari amashopu y'imyenda y'abana amashopu y'imyenda y'abana ariko buri muntu wese uje Dubai byanga bikunda aba agomba kugera muri ino nyubako aba agomba kujya muri ino nyubako ikintu bitaho ni ukugaragara neza kw'iyi nyubako nawe ndebera uburyo iba irimbishijwe ndebera uburyo baba bayirimbishije nawe kuva ku gisenge kandi kugera hasi ibirimbishijwe bya hatari ku buryo wibaza iyi nyubako ubwoko ki hano umwarabu agenda akagushoreramo amafaranga akagukorera ikintu ariko avuga neza ko kizaharura amahanga yose kubera ko ari ukuvuga ngo Dubai ni igihugu cy'ubukerarugendo urabona ko abantu bose baza kwizira hano kureba urabona turiya tukaba turiho hariya buriya rero utwo tugabo bagiranye ngo n'aba bagabo b'abamarayika ngo bamanutse bakora imijuru ariko ntabwo ari ibintu biri ofishe ariko nyine niko abantu baba bahwihwisa urabona ko abantu bose kabisa baje kureba ko ureba hasi urabona abantu bose baba baje kuhareba agafoto ariko wumve ko ino water fountain ari ndende cyane ku buryo ahantu hose ushobora kuri revo yose uyibona kuri revo yose urayibona
naho bita iyi ni imwe mu hantu hamwe bita ice rink skate, aho abantu bazi gukora twa skate batemberera, abantu bazi kugenda ku skate baza bagatemberera kabisa. Ntabwo wayigenda iminota ingahe imipira kugerageza kuhatembereza hose, bakagerageza ku buryo bwo gutembereza hose ukahabona cy'amavuta mbese ya dinozoro, inyamaswa yabayeho mu myaka igihumbi magana atanu yashize. Hano rero iyo ngiyo ubona ko yari inyamaswa ndende, ari inyamaswa y'izo nimba nta yindi nyamaswa yigeze iba ingana nk'iyi. Leta ibona sinzi kugira ngo wenda izane yose. Cy'indege ya Emirates Airline cya Airbus A380 baba baje kwerekana, mbese hano ushobora kubariza amakuru ya Airbus, ushaka kumenya amakuru amateka y'indege ya Airbus cyangwa se Emirates company muri rusange n'ahangaha. Ndetse ushaka no kuhafatira n'itike naho haba hari abantu bashobora kugufasha. Urabona mo imbere hariya harimo hameze aho abapayiroti baba bari, ushaka kwinjiramo kureba uburyo aho abapayiroti bayicaye hameze, wishyura amafaranga make bakakujyamo rwose ukamera nk'umuntu wicaye mu cyumba cya payiroti muri Airbus. Abantu bose baba baje nyine kwishyura kugira ngo bageremo binjiremo hariya, urabona ko baba bajyanyemo amafaranga yawe wishyura gusa, ubundi ukakugezamo hariya ukagenda ukijoyinga ugafiringa ubuzima bwo kujya muri Airbus. Hariya rero kuvuga ngo utishyuye agaceri kawe ntiwajyamo, wajyamo wishyuye kabisa. Umeze mu buryo bwa virtual reality, ujyamo kamera nk'uri gutwara indege kabisa. Hano hari habamo n'inyubako bita Dubai Aquarium, Dubai Aquarium, aho abantu bajya bakabona inzu nini, mbese ni icyumba kinini nka tanka nini cyane irimo, bayigereranya nk'inyanja bazanye muri ino mall, nko gufata inyanja ubwayo ku isi ukayizana muri mall, ku buryo ushobora kuza muri ino mall ukajyamo rwose ukirebera amafi ukamera nk'uri mu nyanja. Rero abakerarugendo abantu bose baba baje gutembereraho hano, binjiramo hano, mbese wishyura ushaka ugura agatike hariya, ugura agatiketi kawe hariya, ukinjiramo hano ukamera nk'uri mu mazi mo hagati. Urabona ko abantu bari kugendamo hariya,
birebera ubwoko butandukanye bw'amafi. Haba harimo ubwoko bwinshi butandukanye bw'amafi. Hano rero ugendamo hariya ukirebera ukitemberera, harimo amoko arenga ibihumbi. Mbese mu buryo bwo gukurura no gushimisha abakerarugendo, ariko no mu buryo bwa conservation bwo kurengera ibidukikije no kugira ngo inyamaswa zimwe na zimwe zo mu mazi zitazacika cyangwa se abenshi bazibona mu mafilime ariko ukaza hano ukazireba. Kuvuga ngo rero umunsi waje hano sinshaka ngo wishyure, ntabwo nishyuye umuntu inkunga utanzinjiramo mbereke umutera inkunga iyi video y'ubutaha nigira umuterankunga uzayitera inkunga yawana kabisa nzagenda nishyure ninjiremo mbereke. Urabona nk'iriya yawana ni ifi y'akaga mu musozi rero ukuntu ingana, aho ukuntu iri kugenda ihumekera hariya uri kubona iriya ni ifi yana ntibiravuga reba mugenzi wayo hariya. Rero iki ni igikorwa gihenze cyane, kandi nta bantu baba barimo imbere, nyine winjiramo ukagenda ugatemberamo hariya ukazenguka ukareba ubwoko bwinshi butandukanye bw'amafi, ukareba ubwoko butandukanye bw'amafi kabisa. Urabona nk'iyi ngiyi abantu biri kukwiyereka rebera nk'aka rero aho nshaka kujyana kuri rero nshaka kujya kukwereka kuri Dubai Fontaine, kujya kukwereka, ariko ninkubwira ngo iyi nzu aba ari inzu iri busy amasaha yose 24, hafi 24, kuko bafunga mu saa 6 z'ijoro nibwo bafunga, ariko kuva mu gitondo aba ari busy. Kubera iki? Abantu bana nk'abantu baje kuririra agafoto mo hano, ubwire ngo abantu imihanda yose baba baje hano baje kwishimisha. Nta muntu ugera Dubai ngo agende atageze muri ino nzu. Buri muntu wese ugeze Dubai yewana waje mu bintu by'ubucyaro, n'uje mu bintu bya business aravuga ati reka ngere Dubai mo. So niyo mpamvu navuze nti rero nanjye aba bantu bangereka kubera iki? Niyo mpamvu nanjye navuze nti ko ndi hano mbasha kuhagera ari nta n'ikiguzi wenda bihenze bintwaye, we kinahagera nabereka afata foto akereka abavandimwe nkabereka baje. Abari n'ibyapa biyobora abantu, rero urabona ujya kuri Dubai Fontaine bari ibyapa biyobora abantu kugira ngo urabona ko mbese muri rusange aba ari inyubako iri busy, ni inyubako iri busy mu rwego rwo hejuru, inyubako iri busy mu rwego rwo hejuru kabisa. Nafashe umwanzuro wo kuvuga nti reka nze bajyaneyo mbatembereze kabisa, bakujyane utembereze uhabone ewana kabisa. Urabona ni inzu iri busy ku rwego utabasha kwiyumvisha, ariko ngewe ahantu uri kugera ino nzu rero ntabwo ari inzu wanayiyoberamo. Ubu ndi kugerageza gushaka ahantu nsohokera kugira ngo mbajyane kuri Fontaine Water. Kubera rero ewana ibiri busy ari nini, ewana banahayobera kabisa, ariko ndakubajyana ariko kabisa ntugire ikibazo. Rero uko babwiye, iyi ntabwo ari inzu mu by'ukuri gusa mu buryo busanzwe, ahubwo ni umujyi kandi umujyi mpuzamahanga, mu by'ukuri. Ukibona hano hari suite nyinshi zitandukanye, izi suite rero zose inyinshi muri zo zikoze muri camel milk, mu mata ya camel. Camel ku bantu batayibona, inyamaswa zinaha zijya kumera nk'ingamiya,
zijya kumera nk'ingamiya ariko mbate hariyo iyi nyamaswa bafata products zivuye mu zikozwe mu mata yazo bakazicuruza. Mbese muri rusange nk'uko natwe dushobora gufata amata asanzwe tukavamo product nyinshi zitandukanye. Hano rero bagira ubuki, amoko menshi y'ubuki. Twebwe iwacu tumenyereye ko amoko y'ubuki wenda umwe cyangwa atatu, ariko bafite amoko atandukanye y'ubuki, bafite amoko atandukanye y'ubuki. Ayo yose bari amoko y'ubuki. Iyi rero iri imbere yanyu niyo ya nzu bita ya mbere ku isi bita Burj Khalifa. Iyi niyo nzu ya mbere ndende ku isi bita Burj Khalifa. Rero tugenda tuhasatira, aha niho abakundanye baza gufatira agafoto nyine nk'uko nabibabwiye, uri kubibona nawe. Rero reka tugende twegere iyo nzu, ndashaka kubereka ya mazi. Hari no ku mugoroba niko haba hameze, ku mugoroba hari busy nabwo, ku mugoroba rwose haba hari busy nk'uko mubibona. Ariko reka ndashaka kugera hariya nkakwereka y'amazi, bari kubyina. Ariko no kuvuga ngo muri rusange Burj Khalifa nuko haba hameze ku mugoroba. Haba hari abantu baturutse impande zose baje, haba hari n'akayaga keza gaturuka muri aya mazi. Ubona hano hakurya hano n'amazi, za ni inyubako zikikije rwose. Urabona ko aha ni ahantu heza cyane, abakerarugendo bose baba baje gutemberera. Urabona ko ari ahantu hashishikaje mu by'ukuri. Haba hari akaziki rwose keza nako gatuma abantu bahaje barushaho kugubwa neza. Rero umunsi uzaza Dubai ugomba gusura ahantu. ngayo nguko rero urugendo rwacu rusoje. Rero ngushishikariza gukora subscribe kuri YouTube channel yawe kugira ngo njye mutembereza Dubai wibereye imuhira. Ciao ciao.